Kujya umwe pasiteri yabatije Rubyogo amujibuka inshuro eshatu mu mazi. Ku nshuro ya gatatu ati ndakubatije ubaye umuntu mushya ntukiri mu byaha nka mbere. Ntuzongere no kunywa inzoga. Ntukije ibyogo. Izina ryawe rishya ni David. Nuko David atashye ageze mu rugo areba muri firigo afata ka primusi kamwe gakonje akadubika mu mazi inshuro eshatu agira ati ndakubatije. Ubaye mushya ntukiri primusi ubaye umutobe. Nuko arigotomerera.